ntago twa ubu si wambaza ngo ndi hehe nkubwire ngo uwo mvugisha n'uyu ngize ikibazo navugisha n'uyu uratuza ukareba ukuntu bimeze ariko birenze ubwenge bw'umuntu byaturenze tugera tubireba gutyo gusa bategereza ukareba izavamo ibura uri umwe mu bakinnyi bakuru yaba ari muri champion ndetse muri equipe ya Lyon Sport n'abafana batangiye kwiheba wahubuye butumwa abafana nta kuntu batakwiheba iyo ubona ibintu birimo birakinirwamo ukabona utazi ibyari byo kandi nibo ba bossi bacu mbere yuko twiheba nibo bagomba kubanza kwiheba icyo kuri kiba kigaragara riga yego bigomba gukemuka ekipi kabaho ifite stability ifite nitubeho kuri strakare byari bitangaza kwisanga uri kumwe na karekeza umuntu wakoze ibintu bikomeye muri iki gihugu ubuse muri guhembwa iyo ni inkuru bahaye ikaze kuri UC Sports TV mutangire mukora share kandi nimwibagirwe gukora subscribe munage no muri comment mugira ubutumwa mudusigira tugiye kuganira na Nshimimana Imurane akina muri equipe ya Rayon Sport imureka tuguye ikaze murakoze cyane Clarisse umeze ute muri iminsi nta kibazo ndashimana urashimana famiye bite baraho meze neza mukanya navugaga ni ikibebe kimeze gite simeruka kubona ibitama wagipostinze yarakuze guma mu rugo yaramukujije nawe warabonye umwanya wo kumwita kabisa na madame araho bameze neza reka tujye noneho muri sport muri iyi minsi reka aricyo duheraho nubwo twe turaza kuvuga no ku mateka yawe kariyeri yawe muri football muri rusange ariko Lyon Sport irimo ibintu byinshi yamura kubakinnyi mumeze mute muri iyi minsi murakoze kuri Lyon Sport ho ntacyo nabivuga kuko nta utabibona nta utabizi ahubwo urebesha amaso ugategereza ibizavamo tu hagize ikipe ikwegera ubu ngubu si wahita ugenda twaganira nkuko hari zo twaganiriye bibaye ngombwa navugana na Lyon Sport tukarakora byagenda ariko ndo umukinnyi wa Lyon Sport kuri aka kanya hari abadatinya kuvuga yuko muri urukundo mufitiye Lyon Sport bamwe mu bakinnyi rimo ruragenda rusa nkaho rukendera kubera uko mufashwe ese ubundi tubwire bimeze bite duheruka kumva bavuga bati murabona imishahara y'amezi abiri byarabaye cyangwa uko byumva natwe ko tubyumvira mu makuru n'iki ntago tuzi ngo turi he ntago wamenya ati ariko burya nta mvura idahita ariko urategereje ukareba ibizavamo ariko ntago twa ubu si wambaza ngo ndi hehe nkubwire ngo uwo mvugisha n'uyu ngize ikibazo navugisha n'uyu uratuza ukareba ukuntu bimeze ariko birenze ubwenge bw'umuntu byaturenze tugera tubireba gutyo gusa bategereza ukareba izavamo ibura uri umwe mu bakinnyi bakuru yaba ari muri champion ndetse muri equipe ya Lyon Sport n'abafana batangiye kwiheba wahubuye butumwa abafana nta kuntu batakwiheba iyo ubona ibintu birimo birakinirwamo ukabona utazi ibyari byo kandi nibo ba bossi bacu mbere yuko twiheba nibo bagomba kubanza kwiheba ariko nacyo sinzi icyo navuga nanjye mbere y'ubuko mbese ubu ndi nkabo nyine ndarebera mu ndorerwamo yabo urategereza ukareba izavamo si wambaza ngo ndi he ni wambaza ngo bagenzi banjye bari he turaho gutyo tugusabira ya communication so hagati yanyu imeze ite ntayo kabisa kereka nk'abakeya muganira akakubwira ati se wowe ntacyo wabuze ukamubwira uti nuko nyine nanjye si wambaza kabisa ngo amakuru ya Lyon Sport nayahe nayo ayumva u Rwanda rwose rwumva nanjye niyo numva ntago namenya ati ngo umuntu ari he urabireba gutyo ugategereza bakubwira ngo utegereza ntiwamenya ati wabaza uwuhe muyobozi wamenya umuyobozi wawe ni uwuhe wabaza aka kanya natwe dutegereje nk'abandi bose ubuse muri guhembwa iyo ni inkuru nk'uko ni titre mbona ku binyamakuru ntago nakubwira ntabyo nzi kabisa ntago
na urabindusha reka twiganire kuri Shimimana Amurani ni umwana uvuka he no mugabo butuvugana bien sûr ariko mu bwana bwe ni umugabo wakuriye he tubwire dusangiza Amurani wariwe Amurani yavukiye imuhanga mu kare ka muhanga akurira Nyamirambo Nyamirambo ku stade regionale abita kurya nyuma primaire wayize nige primaire hano bita ka Kigali secondaire nyiga bita Rusumo high school nkomereza kuri après de niho narangirije S6 kaminuza nayize mu buryo butangaje kaminuza nayihereye kuri yerka nza gususpanda kubera ibintu twajyaga mu by'ikipe y'igihugu nza narakererewe mita ndangiriza kuri RTUC ubu yitwa YouTube hanyuma wageze Nyamirambo te uvuye imuhanga cyane ho famiye ise imukira oya ngewe nyuma ya genocide yakorewe abatutsi abye bangi bagendeyemo mita nderwana data wacu niho nyine yabaga dukuriraho ngaho muri abana bangahe turabona 12 turabona 12 nange nduwa 12 ne bucura nange bucura wow bose barahari hasigaye 10 abandi babiri ntabahari wow reka tuvuge kuri Imurane mu bwana bwe ubu ngubu uri umugabo rwose ukina umupira w'amaguru ariko Imurani yakuze ari umuntu meza ate nk'iyo ndi kuganira n'abakuru cyangwa abashiki bawe bakubwira ko ari umuntu meza ute ntago byinshi kuko ntago nakunda kuvuga cyane n'icyo ariko icyo bambwira cyo nuko nakuze ndi umuntu utuje bambwira ko nakunda kugira amahane cye ariko ntakari cyane ariko iyo nabaga nshaka ikintu cyangwa ntashaka ikintu ntago wakinyumvishaga ni ubuzima busanzwe ntago ikintu ntashaka wakinyumvisha kuko byayimeze nzi ko ndi mukuri kwanjye ntago wakinyumvisha byarankuranye nyine iyo nzi ko ndi mukuri kwanjye mbese mbibamo gutyo nawe nta kintu wambwira wibuka ibintu byinshi wakoze mu bwana bitatu muri byo ni ibihe ibintu byinshi nakoze mu byiza nakoze nuko nabaye wa mbere inshuro eshatu ari umuhanga ni muri gardien ariko oya ni muri premiere mu wa kabiri n'umwa gatatu nabaga wa mbere bakampimba igare ariko nyuma yaho nabaye wa 28 bagira ngo nibye bilete ngiye mu wa kane nararelashe cyane mba mu ba 28 bankubita udushyi nyine nawe urabyumva bagukubita inshyi ntabwo wakundaga kurwana se wapi kuko ntabwo najyaga ngira ibigare ntabwo najyaga ngira akavuyo nabaga nibereye ku nyikunda gukina umupira ndumva ari ibyo nibuka muri primaire nko muri secondaire se kwa kundi aba banyeshuri bari nko muri doro n'ibiki ni izihe dega wibuka wakoraga muri doro nigeze gukwepa rimwe niga kuri aprede njya kuri match ya Rayon Sports na APR kuri televiziyo kukaba yitwe twegeranye directeur ramfata icyo gihe ni Rayon Sports yari yagiye gukina Sekafa mba muri Tanzania na APR zigahurirayo wibuka umwaka Demir Kombi ni nka za Demir 5 2006 gutyo niga muri secondaire aramfata nzi ko agiye kunyirika kuko nari naravuze ko nta weekend nzabona cyangwa aramvuye ankoropesha doro yose ndayirangiza dorotwari reka twinjire noneho Imurani yisanze akina umupira ate biri professionnel ariko tugiye gutangira nyine uko yabitangiye umupira rero wanjye narawukundaga no mu masegonderi narawukundaga cyane ariko nkumva kwanza mbanza kubanza nkarangiza CZM nkajya nturuka rimwe nkajya gukina Renaissance nagiyeyo baranyirukana
umutipe umwe arambwira ati ariko kuko usigaje ibyumweru bitatu ngo urangize nzakohereza ahantu azakunyohereza ahantu muri junior ya Sigali ubwo nendanyije kwiga 2008 njya muri junior ya Sigali niho mbese nahuriye na Baptiste yakocaga ya Sigali mbese ni nk'aho natangiriye nayo ikinnyemo ale imwe retour nyikina mu bakurumva ale nayo ikinye muri junior kwa kandi nti gikuriro ndi muremure nza kujya muri senior gucya harimo abakinyi bakomeye cyane numvaga ntazanabike kuko nakinaga volley na football ariko nkumva football ndayikunza ariko nkumva ntajyara ngo nge mvi byuya nibiki umva nakwikina nka volley tamvura nanga ibintu bimvuna cyane ariko ubu Baptiste niwe wa wamfasha arabinyumvisha akajya nkoresha imyitozo ngiyenyine nkumva giye ngo gupfa nyuma y'umwaka nibwo yansize muri Sigali ariko nkabona ansigiye abandi yase nkavuga nabo bazatuma nyina ariko nakinye match imwe ndi muri Sigali na Rayon Sports nitwara neza mbona baransinyishije bagusinyisha bwa mbere baguye amafaranga ngara na amafaranga nabonye oya na amafaranga nigeze mbona icyo gihe ndibuka ni 2009 bitangira ariko cha Eric ni kocha Eric wari ufite ndakeka kuko kocha Baptiste yese ajya gutoza Rayon Sports bambwiye ko yagiye bampemba 60,000 ariko nta nuza nasinyiye nasinye bwa mbere hashize nimbara amezi nk'umunani haje uwitwa kocha Tsiye niwe wansinyishije banashira ku mafaranga ari hejuru ho gatoya ariko numvaga ari ibitangaza bampa 400,000 demi distangire hanyuma urugendo rwawe bwo twavuga yuko nge nkwibuka nyine muri police twavuga ko wakina ma equipe ubwo ane ay Sigali police ape na Rayon Sport dusangiza urugendo rwa muri ma equipe ane amura nyine urumva ay Sigali nayisinyemo nk'umukinyi cyane demi dis ndibuka ko ariko nasinyemo kocha Thierry niwe wagiye avuga ati ni gute umuntu yaba abanza byo gihe nabanzaga mu ndabyivuka nakinaga n'abakinnyi b'abanyamahanga gusa harimo nk'abanyarwanda nka batanu abenshi bantabiretse ambwiye ati ni gute umuntu yaba akina mu kibuga agahembwa 70,000 baranzamura nkajya mbona ariko ndafata amafaranga make ndishyura inzu 70,000 umunsi navugiyeho ngo ngiye kubireka niyo munsi twakinye na police umunsi navugiyeho ngiye mbese byari nka maji umunsi navugiyeho ngo ngiye kubireka twakinye na police ndibuka Nyamirambo hari umutoza w'Amavubi makuru hari umutoza wa under 20 cyo yari ndi umutoza wa equipe nkuru y'u Rwanda yari je ubwo nyine na essence imbuka mva muri nasinya ya Sigali nazamutseho yego yari Mico wa under 20 ari tardi na nundi watozaga police y'umuzungu Goran yego urumva nahise ngwa mu bantu batatu cyari iyo match nayitsinze mu gitego nakinye neza ngeze muri vestiaire haza umugabo akoraga muri federation sinzi mba gikoramo witwa Richard ambaza passport yangi imyaka iyo ndamubwira nibwo bahise bancha muri under 20 nuwa polisi aramfata arambwiye ati ngomba kugutwara nuwa Amavubi makuru arambwiye ati yaza kureba tize za under 20 kumba zampamagara mu nkuru ntabizi nza kwisanga ndi mu Mavubi arimo bakiyi bakomeye cyane bamwe bakarekezi bagiye mu Mavubi arimo bakarekezi wow ba Bogota batadi birori bambuye twite yari Amavubi akomeye cyane kuri sisi se ku mwanya ukinaho nabwo nakinaga sisi kiragiye nakinaga imbere nakinaga ku icumi abo icyo gihe nazaga mfite n'ibitego champion yanzaga mfite nk'ibitego 8 79 gutyo ko ndibuka ni nayo call up ya mbere nagize mu Mavubi makuru twagiye hanze nisanga bamagaye mu kinyi bazabamo
mu bintu ntaje nibagirwa nuko nisanze mu cyumba kimwe ndi kumwe na Karekezi ari we wamfashe ngo ndarane nawe mbese sinasinziraga kubera gutekereza ko ndi kumwe na Karekezi nda mwigira aho tuntu match ya mbere na kinyi mavubi n'ese nsinda n'igitego igihugu cya Chad. Wow. Nisanga ntangiye gukunda ntangiye kumva umupira uryoshye kuko natangiye kubona amafaranga yambona avuga ati kumbe bya bintu biraryoshye ndigumamo gutyo rero polisi ibiraje yamvugisha goranira ababwiye ati uri mu navo mu muvugishe cyo giye byo nagiye kuza numva na polisi mpamagara ndumva narayikoze imyitozo icyumwe ariko nkajya mbona nagahunda wenda yo kumvugisha ariko bari abakinnyi benshi ko byageze saa cyenda hashize nk'ikimwe ndi muri aperi twakoraga tapi Remera nibwo nahise njya kuri nese mbwira polisi ko yari yanca atambwiye ati muze tukomezanye ayasigaye twarangizanyije mbangiye muri polisi gutyo nyuma n'imyaka ndumva ari ine kuva 2012 kugera 2016 nari ndi muri polisi ni ekipe nayo nagiriye n'ibihe byiza kuko ni izina ryazamukiye cyane ntangira gukina ama competition yo hanze champions ama CAF confederation gutyo kandi bakoko nayitwariyemo nayo n'igikombe cy'amahoro ndakeka cy'amahoro 2015 mvamo 2016 APR yamfata kuva 2016 kugera 2019 ndi muri APR nayo nagizemo ibihe byiza kuko natwemo ibikombe bitatu ndakeka bitatu icy'amahoro cya shampiyona na super cup kure nayo nayitsinzemo n'ibitego biri nko muri 7-8 mu myaka itatu namazemo nayitsinzemo ibitego 7 byose hamwe nibwo rero twisanze dutandukanye nayo mpanza muri Rayon Sports mu kwa 7-19 urwo n'urugendo rwa Imran Nshimi Imana ubukinira ikipe ya Rayon Sports naribagirwa kakantu reka nakubazeho uravuze uti kujya mu cyumba kimwe na Olivier Karekezi biri mu byagufashije ati waranabitinye donc ntago yumvaga comfort kubera senior player n'umuntu bameze ati n'umuntu mwiza cyane buriya abatamuzi n'umuntu mwiza arasabana akugira inama yajyaga ambwira ati ngo peti wakopiye du technique nakoze ko twaraganyaga cyane ngira ntangira kumwiyumvamo kuko nayaga numva ngo wigiye ngo mu mavubi ngo bakogesha imyenda n'iki kera ngo wajyaga mu mavubi koza imyenda ugatora amabaro kuko ndabyibuka muri Tunisia ngiye nakwizera Olivier uriya munyezamu wa Gasogi nize twatwaraga amabaro twarayikoreraga ariko uwe mu cyumba mbese yari nka mukuru wumva ntabwo ari mukuru wanjye wumva bari n'abantu twakuze twiyita mu makaritsiye kwisanga kuri kontwari ya nuza kuri reception ambwiye ati ngenda rarana n'ura mwana mbese nagendaga mukoperaho utuntu njya kwisanga nsanga ndimo nda byari bitangaza kwisanga uri kumwe na Karekezi umuntu wakoze ibintu bikomeye muri icyo gihugu byaramfashije n'aka kanya niyo tuganiye ndamubwira ati abantu za tekinike ba ndangiye ubu ngubu naje kwisanga nabaye umu nimero 6 ariko nzasubira imbere njye nitsindira tugaseka nyine turaganira kuri WhatsApp umuvandimwe cyane ntabwo akubwiye impamvu se yaguhisemo hoye ubu nari gutinyuka kumubaza hoya hari umuntu ureba ukumva ahubwo butaza gucya ngo ujye umuvi iruhande kubera ubwoba n'iki kumva nyine umwubashye cyane bariya ni abagranjuweri cyane ni abagranjuweri ni ukujya banabaha ibyubahiro byabo ni abagranjuweri bariya kwisanga ndi kumwe nawe kwanza byari bitangaza numva ni ishema ntago njya mbyibagirwa hanyuma muri APR amura navuga ko wavuyemo nabi we ntago ari nabi ni gahunda ya APR buriya ni ekipe nkuru ikora ibintu byayo kuri gahunda nimba barebye bakavuga ati turashaka kuzana amaraso mashya ntago ari ibintu bahubukira aho ngaho ngo bakore ni iki
tumazemo imyaka 3 harabaye imazemo imyaka 7 8 burya ntago bajya bibeshye bakora ikintu bazi kandi naga kaje nyobara kwandikira kugira ati turacyakurikirana mukomeze mitwara neza kuko hari icyo mwavanye hano hari discipline mwavanye hano hari byo mwadukoreye cyane ntago bajye babyibagirwa ntago bajye abo ni wavamo hari abakwandikira kugira ati dukumbuye kwa kundi mbese wabagomeze uryana udashaka gutsindwa dukora iki ukumva biraguhaye ishema naga ariko akundi uva muri equipe ngo pungwe nagende ngo ya nabo ubwabo byarabatunga ariko nyuma y'ibyo urebe cyo gahunda ifite bage bavuga ati tushaka kuzanamo indi noza yacu indi gahunda yacu ukabyumva nge nago mbibara nk'ari ibintu biko nge icyo cyose kimbayo banzi kari ku bubasha bw'Imana ntago njya mbitinda ni Imana iba yabishatse kavuga ati iki nicyo giye ngo ni murani ajya handi APRFC ni ekipe y'igisirikare cy'u Rwanda polisi ni ekipe y'igipolisi cy'u Rwanda na ama ekipe asa nkaho ahuriye kuki wewe yakiniye yombi amura urabona ni ekipe zenda kumera kimwe uretse ko wenda imwe yo gahunda zayo buri mwaka ibigomba gushaka igikombe no mu byatumye wenda tunavamo nuko hari ibyo tutujuje ni ekipe ibishaka igikombe ni ekipe igukorera byose ikanakwaka intsinzi nta kindi mupfana kuko ntibakwaka ngo ngubereke oya bo barashaka intsinzi barashaka icyo bakuzaniye ukerekane polisi nayo ni ekipe nziza ifite stabilite ibituje nayo ni ekipe iko ibintu kuri gahunda nayo ibishaka intsinzi wenda nuko sometimes bitajya biba ariko ziyatandukanyemo gato imwe ni ekipe yatanze indi mu kibuga urumva ifite byinshi iyo hejuru gato n'imyumvire yo gushaka ibikombe na polisi ubona ibishaka ariko ukabona haracyaburaho kaka kugutusha umunsi yatushijeho nayo ikaba stable ho gato kugumana abakinnyi kuko yo ihinduranya abakinnyi cyane buri mwaka ihinduranya abakinnyi ariko igumye hamwe nayibayemo ngendabiza igumye hamwe ikagumana staff imwe ikagumana ibintu bimwe yaba noza ikomeye ya za pena za Rayon Sport kuko urabona nta kibura nta bibazo bya mikoro igira nta ki ahubwo igumye hamwe ikihangana kuko ibintu byose birategurwa ntabwo ari ukanya ngo uhite utwara igikombe ya ukaguma hamwe ikaguma hamwe ikaguma na babakinnyi bamwe baniyumvanamo ariko buri mwaka ubona abakinnyi 11 baragiyaje abandi 10 icyo kintu bitandukanye naho ubundi yatwara ibikombe kuko ifite ubushobozi ukiri muri polisi muri APR ujya muri equipe ya Rayon Sport nyine uko wayisanze imeze bitewe n'uko wayumvaga ni ekipe nziza Rayon Sport ni ekipe nziza ni ekipe nayo ishaka igikombe abafana bayikunda cyane ariko Imana ibafashije gahunda baba bafite mu mutwe ikabaho yaba ekipe ikomeye muri Afurika igiye ku murongo ikabera neza kuko ifite abantu bayikunda ubundi ahandi hantu ekipe zifite abafana ziba zituje rero uko n'abafana bayikunda icyo bayifuriza kigiye mu buryo ikaba ekipe iri ku murongo neza nkuko ibisabwa nyine nkuko za Vita Club zimeze zaki nta ekipe yagikora kuko n'ahantu ugera ugafilinga ya test y'umupira uri international niba watsinze baragushimira niba watsinzwe urabura nahuca n'umuntu aragutuka ku mubyeyi n'umuntu aragutuka kuki urumva niyo test y'umupira nibura iyo bakwisa no batatsinze babasanga iwabo bakabakubita bakabajyana aho abasekirite iyo niyo test y'umupira njye sinjye nanabitindaho ariko harabura siwamenya kabisa ukuntu bimeze ariko ni ekipe igomba kuba ekipe ikomeye ntabwo ari ekipe yo gukiniramo ni ekipe yakwiye kuba ifite stability ikomeye bitewe n'abantu bayikunda ukuntu bangana igihugu cyose ariko ubona utamenya gahunda ibihari akantu kabura ubona ari agakimura siwamenya ikiri muri iyo gahunda yabo ariko nziko bizageraho bafashe abakinnyi
uburyo umufana icyo umufana asaba umukinnyi bakabihuza n'icyo umukinnyi asaba ubuyobozi uko umukinnyi arasaba umuyobozi kurya yego umukinnyi arasaba umuyobozi kurya umuyobozi wenda ntabikora urugero ijana ku ijana ariko umufana we arashaka intsinzi ijana ku ijana ko ni wamubwira ngo nguri mu kibuga nta kintu oya uko narabibonye uyu mwaka nibwo nayibonye wenda ngiye nibwo nkizamo ko ari ekipe igomba kuba ikomeye ni ekipe umufana gusaba intsinzi ntabwo ashaka kumenya ngo ugenze gute kuko wenda umuyobozi arajya kuri radiyo avuga ati ibintu bimeze neza sometimes akubitemo udutirike twiki ariko umufana we nutsindwa aragukubita aragutuka arakora iki ariko umuyobozi nagomba kumenya ko umukinnyi hari ibyo abafana bamusaba umusaba gusa umufana aragusaba ubwitange bwawe intsinzi ariko n'umuyobozi agomba kumenya ati iyi kipe uyu muntu baramusaba ibyishimo nicyo kintu mbona kuzuzanya hagati y'icyo umufana ashaka n'icyo umuyobozi agomba gukora kugira umukinnyi ahe ibyo umufana ashaka bikemutse rero yaba ikipe ikomeye kandi byashoboka sibamenyaho wenda bipfiya n'icyo ariko abafana ndabisabira yuko kwanza ni no kubisengera nawe ndabirebesha amaso nkareba nkumva ni hatari kabisa urabirebesha amaso ukibaza ntibiki ibintu ni ibiki ntago njyaho ngo wenda ngo ngiye ngo ni nk'iki ngiye mvuga ukuri rero ndayizi kuva mvuka ndayizi cyane cyane ariko ndayizi nayibayemo famiye yayibayemo abafre bayibayemo urumva ko ntago njyaho ngo ngire ubwoba ngo iki ngo byakitse icyo ukuri kiba kigaragara riga yego bigomba gukemuka ekipe ikabaho ifite stability ifite nitubeho kuri strakare ekipe ikaba ikomeye naho ubundi umufana nagusaba intsinzi utariye ntago uzari kumusobanura zagukubita urwo rushya zagukubita iki batazi ibiri hejuru bajye badufasha kabisa ibintu bikemuke naho ubundi nta kindi kibazo ni ekipe ikomeye kandi dukunda wakiniye Rayon Sports uracyanayikinira hanyumukira na APR hari abavuga bati APR niyo ishobora kuba ari nk'iya gatatu wenda mu bafana nyine benshi ari Rayon na APR ni ekipe ifite abafana benshi mu Rwanda muri uba ikibazo uba umbajije niyo wakibaza ugikanguka mu gitondo wowe naguhaye urugero wigeze wumva mvuga Rayon Sports nkavuga ngo umuyobozi runaka cyangwa iki abafana ba Rayon watsinze niyo waba utahembwe ushiduka wariye pe ushiduka wariye kuko bo barayikunda bo nta kibazo bafite ariko nibo benshi aho se kimwe barayikunze ahubwo Imana izabafashe ibintu biba muri rero bikemuke naho ubundi barayikunda yego niyo test y'umupira international ubona agatsindwa ukabona amararira nibyo kabisa yego Imran wibuka imikino wakina ikipe y'igihugu sha ndayibuka senior yego umubare wayo yego ni myinshi ndumva wenda kanumve guhera 2011 mu masekafa mbese guhera Mico afite ekipi yego inkuru nanaka kandi ndacyayikina yego ni cap zirenga 40 sha zirenga 40 ingahera ntago nkirimo iza 30 kuko ni nyinshi umva inshuro ntahamagaye mu Mavubi ni inshuro ni 2014 ndumva ariko ntahamagaye gusa ariko indi myaka 2011 12 13 15 16 17 byose nabaga ndi wabaga uri mu kipe nkuru nabaga nahamagaye mu Mavubi iyi nakinye zirarenga ibitego se urabyibuka Amavubi nayatsinzemo muri senior natsinzemo igitego kimwe nagitsinze Chadi ikindi nagitsinze Tanzania macho mikari muri Tanzania
Hanyuma nuhe mutozo watumye wagukuye kuri numero 10 agukira gukina kuri numero 6? Ni Goran. Goran wa police. Tukatuye gukina match na Lyon Sport. Akajya areba ndi ku 10 ariko ndakunda kwambura imipira ndagaruka kudefanda. Ni 2013 ndakeka nibwo nahinduriwe umwanya. Anje arambwira ati ngiye kukwegeza inyuma ho gato. Ngiye kukwegeza inyuma ugiye gukinana na Fabrice Mugeni kuko mvuga Mugeni twakinanye imyaka no muri police twakinanye. Yego. Ndavuga se ngiye gusubira inyuma kandi wumva narampenyereye imbere. Uko uraza kubikora cyo gi Rayon Sports yarimo abakinyi bakomeye ba Cedric ari n'undi mugandi bitaga Johnson Bagore ndamubona na Kanombe hagati ibaza abo bantu hagati kuhita ujya kubisangamo nafunze umwuka twari tumaze icyumweru muri lokale ahantu bita Inyarutarama ndumva sha naravuye ibyuya byose bibaho kubera gukina niyo Mediane kwa ataka Cedric na navuze ati niho byahire mvuga ati ntabwo agomba gutera mu izamu. Yego. Ariko nararangayeho gato ku mota 90 ku mota 93 mbese Jamal abahindiye umupira kuko hari umudefenseri wacu wari wasohotse numva ko ari umufashe niho yese ajya gusabira umupira eba ndayiza match mvuga ati ntabwo nzakina gatandatu arambwiye ati kuva uyu munsi uzakina gatandatu. Yego. Babirangiye gutyo. Ah, kandi bansinaye igitego. Numva gutapfa kunsinana igitego nagufasha. Remba mbaye umurimo sisi gutyo, sisi umunani. Ariko nkumva sometimes ngomba kurangiza champion nsinzi igitego. Ubu tuvugana uracyakomeje go kariyeri ariko hari ibihe amla byakubayeho uvuga ati kubyibagirwa biragoye. Ari kubyibagirwa mu buryo buri positive na negative wambaza wewe biri uburi positive donc ibihe byiza wagize so far muri carrière ibihe byiza nagize biri mu makipe yose umva nuko muri AS Kigali niho hantu nahamagariye bwa mbere muri equipe y'igihugu AS Kigali ndayubaha buriya ndi nkaho ariwe umubyeyi wanoza wa carrière yanjye kone ona kuriye kuva muri minime njya muri kadenza mu kamu junior gutyo mpava njya muri equipe y'igihugu umva kuva muri AS Kigali ko tuhamagarwa mu Mavubi icyo gihe yarimo abakinyi bakomeye bateye ubwo ibindi bihe nabigize muri police dutwara igikombe cy'amahoro navuze ati kuva muri equipe utayitwara igikombe ntago wari umugabo avuga ati ntwayemo igikombe cy'amahoro ngo nta kibazo polisi yabaye imyaka yose idatwara igikombe kanange ngwane no gutwaramo igikombe ikindi ni mu maekipe nasiyonali muri cani yinaha nubwo byaje kurangira nabi n'umunsi njya nita mubi kuri njye n'umunsi wa match ya Congo badutsinda igitego ku mota wa nyuma nibyo bihe bibi nagize cyane mu mupira w'amaguru kuko niyo ndebyira biriya match ndayireba nageza ku mota w'ijana na 14 yego ya 14 nkahita mbikura ah nta match akureba cya gitego umva ko byangumye ariko ibihe byiza no gukina imbere yawe hari president wa Repubulika ya cyakintu njya nibuka cyane akaza kugusuza imbere najyaga mbibona cyaranye urumara nkumva ari ibintu biteye ubwoba nkumva bidashoboka ko president w'igihugu nyakubahwa yaza kuri match ukamukora mu ntoki imbere y'abaturage ntawe nyabyibagirwa narakoze ariko sibye nibyo mwana yaranabatumye imbere yuko cyane itangira nibyo nkubwira nyine nange njya nifata nkavuga ati narakoze ariko byari meze bite mura yaranagusuje cyane namusuje inshuro ebyiri namusuje ndi imbendo njya nca inyuma njya kumusuza bwa kabiri bakambwira ati ariko ubufariseri bwawe nabwo gusuza umukuru w'igihugu ni ishema cyane kubera akazi ukora kubera ikintu ukora kigatuma ubonana n'umukuru w'igihugu urumva
ni ishema rikomeye. Twavugaga mu kanya gato ko wize muri kaminuza ziyitandukanye wize icyarya mara. Na ubu ngubu degree yange nyifite muri tourism management. Tourism management. Mu buzima bwawe hari umuntu ugize kubwira nabi ubu tuvugana ukabukibyibuka? Eh nago burya ibintu bibi ngiyewe njya mbiha umwanya. Ibintu bibi birangiraho navuga ati iyo utinze mu bibi niyo noza yanjye. Niyo koti yanjye ubundi y'ubuzima bwanjye. Hari ijambo bavuga ngo nta kibi nta n'ikize. Uburyo wabitekerejemo nibyo bigira kibi cyangwa bigira cyiza. Singe ari mfata ikintu kibi ngo nyihe umwanya muri njye. Wow. Ndikomereza tu imbere kujya ibyiza n'ibiza bigusanga umeze neza byakire. Ndebye ikintu wambaye. Iyi nkweto ishobora kuba iguhenze tubwire. Mu bintu wambaye niki cyaguhenze? Eh nkundi nkweto. Nkundi nkweto cyane, nkundi nkweto cyane pe. Nakwambara ibindi bintu byose. Nakwambara ikintu cya 500 nkambara iki 1000 ariko abantu banzi barabizi nkunda inkundi kintu kivu mbese naguriye ahantu ki nzi ko hari original kikampenda na uvuga ngo naguhahira mu Rwanda wahahira se mu Rwanda ntiyari byiza ariko akenshi ndacunga nyine nawe urabyumva nkunda urukweto rwiza rutaza kumbera nkunda inkweto nziza cyane nk'inkweto si wayiguza ngaya aya ni ibanga ryanjye rya abantu bafata ibintu bitandukanye ariko ninjye ubizi ni nanjye wagiye kwishyura ariko iri hejuru irahenze ubu nka imurana baye wenda navuga ni nk'isirangiye cyangwa se reka tuvuge imurana wenda giye nko kuba mu bindi bihugu tutazamenya makuru ye niki abanyarwanda bazakwibukiraho ubutumwa wasigirise je ni kizamwe nawe nkubeshye kabisa nawe nkubeshye ariko itsina ikinasigirisi ni ukubaho kuri gahunda kugira intego niyo nuza yanjye mbaho ku ntego awe nyambaho by'akavu mbaho ku ntego nkavuga ati umuntu wese nagira inama y'ubuzima azabamo ntajya abaho nk'akazi yazi ajya agira intego yiha muri we avuga ati ndashaka gukora iki ndashaka kugera kuri iki nge ni kumbaho kandi biranyubase cyane. Wow. Wumvuze wa mutoza? Sha iki kibazo kimaze kukibazwa n'abantu benshi. Ariko mbona nabishi mbona ku ruhande rumwe byakunda ubundi ruhande nkareba aho byabera kuko nge ni kundira kureba umuntu ufite impano n'abakinnyi batoya njya mbaganiriza ba Yannick ba JB nkabwiye ati muzakunda ibintu mukora kuko mufite amahirwe numva naba umuntu uzamura abakinnyi ugira kuko nanjye niko bangize ba Baptiste yego umuntu ureba Imana akaba yakuvana hano akakugeza nawe ariko habamo ibibazo byinshi mutoza ariko iri umugabo ufata ibyemezo ariko sometimes 55% ku ijambo numva nzaba umutoza yego yego hanyuma imara reka tugushimire cyane wakoze kwitabira ubutumire bwacu murakoze cyane.